Ndagusuhuje wowe udukurikira, reka dufatanye hano tugutembereze hano mu iduka, tukwereke bimwe mu bicuruzwa ushobora kuhasanga. Urahasanga amasahani meza, amateremusi meza y'amoko yose, amateremusi rwose meza cyane kandi ashyushya aramba, sikireri nziza cyane utagira isoni kuziteguramo isukari ku meza, ndetse n'amaburenda ngira ngo urayabona hariya inyuma y'amateremusi meza cyane aramba kandi amara igihe. Twebwe tubafitiye amasafuriya meza akomera ushobora kutabona ahandi hose, amasafuriya meza cyane rwose yo mu moko yose, na za mivero turazigira rwose, ngira ngo urazibona, ubwoko bw'amamivero, amasafuriya asanzwe akoreshwa mu rugo. Akamashini ushobora gukoresha urimo ushaka gukamura imbuto zawe, harimo amaronji, indimu, watermelon, inanasi n'amanderine. Aka ngaka kifashishwa mu kuzikamura nako turakafite, kandi tubabwire ko aka urimo ugakoresha kaguha umutobe mwiza mwiza rwose uyunguruye, umutobe uhita unywa cyangwa se ugahita uha nk'umwana wawe utiriwe uwukamura, kuko uba utiriwe uwuyungurura kuko uba wamaze kwiyungurura. Okay, aka turakafitiye, nugakenera hamagara iyo nimero ubundi utugereho uze tukaguhe, kandi ni ku mafaranga makeya cyane. Akamashini kandi kifashishwa mu gusya ibintu harimo inyama, inyanya n'ibindi byinshi bitandukanye, igihe waba uri kwitegurira ibyo kurya. Aka bakita chopper. Chopper irahari kandi igura amafaranga atari menshi cyane, nazo turazifite. Tubibutse ko iyi mashini ikora icometse ku muriro, iyi turayibafitiye kuri make nayo. Aka ngaka nanone kifashishwa mu gukora ibintu byinshi bitandukanye, haba ari ugukora amafiriti cyangwa se gukora icyo bita gacumbari. Aka ngaka turagafite, gafite inzembe nyinshi ugenda uhindura gukora ibyo ushaka, kararapa, kakora ibintu byinshi bitandukanye. Aka nako tukabafitiye kuri make, nugakenera ubu duhamagare uze nako tukaguhe. Tubafitiye nanone amasahani meza cyane yo mu moko yose, ngire ngo urayabona, amasahani meza y'amadongo kandi akomera yo mu bwoko bw'ama VIP kabisa. Aya masahani nayo turayagufitiye, iyo wakifuza watugeraho tukayiguha, kandi rwose ntabwo duhenda, tuzibahera ku kiranguzo, n'amatasi meza cyane, ntukagire iyo ubura duhari. Amasorori meza cyane nayo turayabafitiye, ngira ngo urabona mu moko yose atandukanye, aya ngaya nayo turayabafitiye kandi kuri makeya cyane. Ama dinner set nayo meza cyane ngayo uragenda uyabona uko tugiye tuyabafitiye. Tubibutse ko ibi byose ubisanga hano dukorera, udukeneye ukaba uduhamagara kuri iriya nimero twabahaye. Aya masorori rero nababwiraga akaba ari amasorori meza ushobora no gutekamo kuri gaze. Ndabashimiye, tuzagenda tubibereka buhoro buhoro n'ibindi byinshi bitandukanye.